cyane bakunzi b'amahumbezi TV. Nk'ubusanzwe murabizi ko tubageza ibiganiro byinshi bitandukanye birimo inama nyinshi kandi zungura. Mbibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kugeraho aho uri hose nta kibazo. Kuri uyu munsi rero nateguye uburyo butanu ushobora kumenya ko umuntu muri kumwe mu rukundo agukunda atakubeshye. Urukundo ni ikintu kibabaza cyane. Urukundo iyo uri kumwe n'umuntu utagukunda ni ikintu usanga kikubabaje nyuma iyo ubimenye, kuko uba wataye umwanya mwinshi cyane muri mu rukundo umukunda watagukunda. Ibyo rero bikunda kubaho kenshi, ugasanga umuhungu akunda umukobwa ariko umukobwa we ntamukunda, cyangwa se umukobwa akunda umuhungu ariko umuhungu ugasanga ntamukunda. Rero hari uburyo butanu nateguye kugira ngo nkwereke neza uburyo ushobora kureba niba koko umuntu muri kumwe mu rukundo agukunda atakubeshye. Uburyo bwa mbere ni ukuba uwo muntu muri kumwe aguha umwanya kandi akagushyira muri gahunda ze. Iyo ukundana n'umuntu uba uri umuntu w'ingenzi kuri we, uba uri umuntu agomba kugisha inama muri byose. Rero biba bikwiye kugira ngo umenye gahunda ze za buri munsi kugira umwungure n'inama. Kandi umuntu atagukunda icyo gihe urabimenya, kuko ni gute yakubwira se gahunda ze? Ntazo yakubwira, ntiyakubwira projet ze, nta kintu na kimwe yakubwira mu gihe atagukunda. Kandi ikindi, uwo muntu utakubwiye ikintu na kimwe ku buzima bwe cyangwa se ku byiwe akora, hari ikintu usanga abagamije, hari ikintu abaje akurikiye. Ashobora kukubona ari nk'umukobwa urugero, akaza akakubona akakwifuza akumva ko mwaryamana gusa, ariko nta kindi kintu mu buzima akwifuzaho cyangwa se nta gahunda ndende agufiteho. Icyo gihe rero araza ntiyaza kukubwira ikindi, ahubwo aza gushuka akagukunda kandi atagukunda. Icyo gihe uzumva ahora akubwira ibintu bisanzwe, nta gahunda aza kubwira, nta kintu na kimwe kiwuzi. Icyo gihe rero urumva ntagaza uwo muntu azaba agukunda. Ikindi kintu cya kabiri ushobora kumenya niba umuntu agukunda koko ni uko akwitaho muri gahunda zawe. Akenshi iyo abantu baganira bakundana, umuntu umubwira gahunda zawe n'umukunzi wawe ufite, kugira ngo urebe niba hari icyo yagufasha cyangwa se akungure n'inama. Icyo gihe iyo ubwiye umuntu gahunda zawe kandi uwo muntu atagukunda, ni wa muntu uzasanga atongeye kubikubazaho nta kintu na kimwe yamubwiye, ukagira wimubwiye ahise abyibagirwa. Nta kintu na kimwe azajya kubaza kuri gahunda zawe, akureke ukore ibyo ushaka, gahunda zawe ni izawe. Ariko iyo umuntu agukunda bya nyabyo, agukurikiranira hafi, akamenya neza uburyo ki proje zawe zirimo kugenda, akamenya niba ziri kugenda neza cyangwa se nabi, kugira ngo abe yakungura n'inama kuko aba ari umukunzi wawe. Impamvu ya gatatu rero, cyangwa se ikintu cya gatatu ushobora kureberaho kugira ngo umenye neza niba umuntu agukunda atakubeshye, ni uguha umwanya muremure kuri telefone. Ibi bintu sinzi niba tubyemeranywaho kimwe, kuko akenshi usanga abantu bakundana ntabwo baba bari hamwe, ntabwo baba babana. Ubwo rero biba bisaba, ntabwo kandi mushobora kubonana buri gihe, biba bisaba muhane umwanya muremure kuri telefone, muvugane, mupange byinshi kuri telefone. Rero hari umuntu ukubwira ko afite ibindi byinshi ari gukora ataguha umwanya kuri telefone, ibyo ntabwo aba ari byo. Kuko kuri telefone mwungurana inama nyinshi cyane, mugapanga proje, mukavugana ku buzima bwanyu, ni byinshi cyane muvugana kuri telefone. Rero iki gihe iyo umuntu ataguha umwanya uhagije kugira ngo mube mwaganira birambuye, umubwire uko wiyumva, biba bigoye cyane kuko umuntu ntabwo aba agukunda. Ikindi kintu nanone gituma umuntu ushobora kubona ko atagukunda ni uko kuganira n'umuntu bituma umumenya, kuko uba wumva ibyo avuga. Hari igihe umuntu ushobora kumva ibyo avuga ukavuga uyu muntu ni muntu ki, uyu mu mvugo ye ukaba wamwumva ukavuga ati umuntu. Ariko iyo mutavugana kenshi ntabwo ushobora kumumenya, biba bigoye kugira ngo umumenye neza. Impamvu rero ya kane yatuma umenya niba umuntu muri mu rukundo ari umuntu wa nyawe cyangwa se ari umuntu ukuryarya,
ni ukwerekana mu bwiwawe biba bigoye cyane kugira ngo umuntu uzasange abwire umukunzi we ati nshaka kwerekana mu rugo icyo ni cyo kidakunze kugaragara cyane ahanini rero usanga umuhungu abwira nk'umukobwa ajye kumwerekana mu bwiwabo ugasanga ntibari kubyumvikanaho neza ugasanga biragoranye cyane kuko umuntu uzafite icyemezo cyo kujya kukwerekana mu bwiwabo ari umuntu ugukunda kandi umuntu ushaka kugira ngo ujye muri gahunda ze n'ababyeyi be bakumenye n'abavandimwe bakumenye kugira ngo bamenye ko uri umwe mu bagize umuryango wabo icyo kintu ni ikintu gikunze kugora abantu cyane kuko iyo umuntu amaze kumwerekana mu bwiwanyu biba bigoye cyane kugira ngo wamuzabwire ngo ntabwo tukiri kumwe ni ibintu biba bigoye cyane ariko iyo umuntu afashe gahunda yo kukwerekana akagenda akakwerekana mu bwiwabo ni ikintu burya cyane cyo kwerekana none ko umuntu agukunda impamvu rero ya gatanu ishobora kwereka ko umuntu muri kumwe mu rukundo agukunda kandi agufiteho gahunda ni uburyo ki mushobora kuba mwajyanye iwabo akakwerekana ibi nabyo ushobora kubona umuntu agiye kukwerekana mu bwiwabo ukagira ngo birahagije gusa ukagira ngo wenda si ubwo bamenye birahagije uyu muntu arankunda kokoya ntabwo ariko biba bimeze ahubwo umuntu yajya kwerekana tuvuge urugero umuhungu yagiye kwerekana umukobwa iwabo ashobora kuvuga ati uyu mukobwa twariganye umukobwa ni umushuti wanjye ungira inama mu buzima busanzwe ni umwana mwiza oya no ibyo ntabwo biba bihagije kuko uko yakwerekanye iwabo cyangwa se uko yakupresense niko bazagufata ntabwo bazagufata nka girlfriend we ahubwo bazagufata nyine nk'inshuti ye isanzwe ahubwo yakavuze uyu muntu ni sheri wanjye binashobotse twanabana uko ni ko umukunzi wawe azakwerekana mu rugo iwabo ntabwo azavuga ngo uyu muntu ni umuntu usanzwe ngo ni umuntu uri aho nyine w'umushuti wanjye umwana mwiza hoya ahubwo azavuga ko mufitanye byinshi byinshi muziranyeho kugira nako ababyeyi bazahita bagufata bazagufata nk'iyo kaya yavuzemo kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza rero ibivuze haruguru nibyo byagufasha kugira ngo umenye neza umuntu muri kumwe mu rukundo ese uyu muntu afiteho gahunda ki uyu muntu ari serious mu byo avuga nta kindi kintu ankurikiyeho kitari urukundo kuko iyo akenshi usanga umuntu uta umwanya wawe ku rukundo ugasanga umuntu uri kumutekerezaho cyane kandi we nta n'umwanya na muke yaguha ugasanga ntagukunda ibyo ngibyo rero bituma usanga warataye umwanya wawe cyane ugata umwanya wawe uri mu rukundo kandi uwo muntu we yari gusenga kugira ngo ubyirinde wakurikiza ibintu bitanu umaze kubwira hejuru